bitobora amatwi n'iki ntabwo byigize binshishikaze what eh ntabwo uzukundo ndu mukatolike ufoye do kandi rumukatolike nge nayishira mari rumva nta muntu n'ukuri wigeze ambwira ngo kwambara amaherena ngo iki ariko nanone like iyo umuntu ambonye agatangara nk'ubu ngubu twari tuziranye ukabona ke ndakeye ariko ntabwo ruzi ko ntambara amaherena nyine mpita mvuga pu bya bintu burya nta nubwo ari ibintu bya hataye twizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese mukurikira ibiganiro bya IK TV twizere ko mumeze neza aho muri hose hirya no hino ku isi twizere ko mumeze neza aho waba uri hose abantu mu Rwanda ya diaspora muri hose hirya no hino ku isi twizere ko mumeze neza cyane hari abashuti bakunda ibiganiro bya televiziyo yacu bari hirya no hino muri Amerika muri Canada muri South Africa muri Canada n'andi hatandukanye twizere ko namwe mumeze neza cyane by'umwihariko abantu bakunda ibiganiro bya muri Taki Maybe. Sava, ndamahoro urasa neza. Merci beaucoup. Made in Rwanda ndayikunda cyane. Ndayikunda cyane. Cyane. Igihe wowe uvuga yuko wambaye neza n'igihe wambaye. Nkuko kabisa. Nugura iki? Nkuko cyangwa nambaye t-shirt. Bundi burya kwambara amakostime ndagira menshi ariko iyo nambaye t-shirt mba numva nkumeka neza cyangwa nambaye nkuko nguko. Iyi myenda yadozwe n'abadozi b'Abanyarwanda mba numva ari sawa rwose. Meze neza. Meze neza. Murakoze cyane. Murakoze. Urasa neza cyane. Thank you. Umutuku uvuze iki kuri wowe? Si urukundo se? Oya. Umukara, umutuku, aka make-up nako karimo umutuku. Umutuku ni umucyo. Ni hot color, ni ibara ricanye niyo waba wijimye gute rigukurayo rirakwatse. Ese kubona ni inzobe. Inzobe, urabona? Ni abatwitse. Umutuku w'igikara cyane. Uzi ko byagenda neza. Uzi ko narebye nkikubona ngasanga ntabwo ufite amaherena. Nariki. Oh! Ubuse wabibonye ute uziko n'upfumuye ntago wamaditseho nta kintu na kimwe ni ibintu biri rare ku bari n'abakora icyukora mwiza umugore mwiza udakoze ibyo biri kubera iki sha urantangaje nyine ukuntu bibonye ubundi nk'abantu benshi inshuti zanjye b'igitsina gabo ubu ntabyo baba bazi pe habe kuko hari n'abakobwa b'inshuti zanjye tuba tumaranye igihe turi inshuti ariko hakazashira igihe akambwira ridi ntabwo utoboye ndikanze rero nanjye birantangaje ariko uyu muntu turaziranye igihe kiri ntabwo yarazi Mike nta n'ubwa mbere mbibonye yuko adapfumuye ariko ni ntibisanzwe niyo mpamvu umuntu bakeneye kumenya impamvu kubera iki ikintu nshyizeho umutima nta muntu nyine ushobora kunjya imbere ngambuze kugikora wenda nakuze nta muntu wantoboye ndi mutoya ndakura mbona abandi tunga n'abagenda bitobora amatwi n'iki ntabwo byigize binshishikaze wapi ntabwo uzukundo ndi umukatolike ufoye do kandi rumukatolike nge nayishyira mari rumva nta muntu n'ukuri wigeze ambwira ngo kwambara amaherena ngo iki ariko nanone like iyo umuntu ambonye agatangara nk'ubu ngubu twari tuziranye ukabona ke ndakeye ariko ntabwo wari uzi ko ntambara amaherena nyine mpita mvuga pu bya bintu burya nta nubwo ari ibintu bya hataye mbese mpita numva mbonye impamvu noneho yo kutabikora mukuru wawe cyangwa murumuna wawe wabikoze mukuru wanjye ntabwo atoboye we ni n'umwe adefere ariko abantu benshi inshuti zanjye abo mu muryango baratoboye n'utwana dutunga dusigaye tuvuka bagahita badutora mbese amaherena yabaye nk'uko twambara imyenda ubundi ni ikintu nyine gitangaje urantanze ahubwo abantu benshi ntabwo bari babizi kagara agaciyemo cyane so ni Mike Karangwa ndetse na Lydie ariko by'umwihariko Mike w'abantu basanzwe bamuzi wowe iyo umuntu avuze ngo Lydie ni mu buki ni indi mbere y'uko twinjira mu kiganiro nyirizina ubundi abantu barakuzi kuri social media cyane cyane kuri Twitter
iyo umuntu avuze nyine Twitter hari abagore cyangwa se abakobwa nahita atekereza mu mutwe barakuzi barakubona ariko ntabwo bakuzi iyo umuntu avuze ngo Lydie abavuze nde Lydie rero Lydie ni umudamu mwiza ugira yivugiye ndagushimiye ariko sijye nari ngiye kuvuga ndi umudamu ndi umubyeyi tanke ndi umugore mfite umugabo mfite n'abana babiri b'abahungu umwe w'imyaka 5 n'igice n'undi wenda kuzuza imyaka 3 ndi umubyeyi usanzwe uri simple ariko mbona Imana yarampaye impano yo kuvuga abantu bakanyumva nekize kandi nayo mpamvu Mike nawe twamenyanye akamenya akantumira no kuri televiziyo ye akuni numva ndi umuntu usanzwe byose nkumva mbikora kubwo kugira ngo nyagasana ahabwe ikuzo kurusha uko yaba ari njye uri habwa bamwe bafite impano cyangwa se amahirwe yo kuba bavuga abantu benshi cyane bakabumva harabitekereza kunyuza ku maradiyo cyangwa televiziyo uko Mike yabitekereje ariko wanyuze ku wahisemo kunyura inzira ya social media cyangwa se Twitter cyane muri ino minsi kubera iki bitemo katuzoba ati ahangaha hari imvugo z'abavuga ngo niho ngiye kumenera umuceri ase uziko Twitter nta nayihisemo navuga ngo biterwa n'ubuzima bw'umuntu ukuntu abateye Mike ubusanzwe ndi umuntu nyine nkunda abantu abantu kuri njye basobanuye ubuzima basobanuye ubukungu basobanuye ibyishimo numva ntuzuye nta bandi bantu bankikije ndabizi ko mfite agaciro ariko kugira interaction kubasha kubana n'abandi tukaganira nkumva ibyabo bakumva ibyanjye ni ibintu numva ntakora kuvuga ngo nabihisemo ngo ibingi bingiye kubikora ahubwo numva bikoze ubuzima bwanjye ni ikintu kimwe mu bigize ubuzima bwanjye abantu benshi banzi bazi ko ngira inshuti nyinshi cyane kandi n'ubumba numva inshuti ari ubukungu bukomeye mfite numva nta kintu gikwiye kundimita nyine kuzigira rero rwose ama social media imbuga nkoranyambaga njyaho kwa kundi kugira ngo mbone abandi bantu nishime amakuru dusangire ibitekerezo utashyize imbaraga nko kuri Facebook cyangwa Instagram nibyo mbi nakubwiraga ngo niko umuntu abateye mu buzima busanzwe nyine nkunda gutanga ibitekerezo cyane cyane nanga karengane nanga ibintu by'amafuti mbona bya bindi bavuga ngo ntabwo nyine bikwiye ibintu bidasobanutse ntabwo nshobora guceceka mbona umuntu arimo kurenganywa cyangwa kurenganya undi ntabwo nshobora guceceka mbona umuntu arimo kubaho ubuzima bubi kandi nkabona ashaka no kubishyira mu bandi icyo gihe ijwi ryanjye n'umutima wanjye mba numva mpamanya nabyo yuko yari umwanya wanjye wo kugira ikintu nyine mvuga maybe niwo ngo wenda atahinduka ariko hari abandi bashobora kumva ijwi ryanjye n'igitekerezo cyanjye bikagira icyo bibamarira Twitter nta nubwo buriya nayigiye kera ko namaze uzi kubanza ari nk'umwaka umwe ariko mu mwaka akaba akurikirwa n'abantu barenga 5,000 ibintu biba bidasanzwe kuri ibintu bidasanzwe uzi ko ari nk'umwaka umwe n'igice cyangwa umwaka umwe ubundi Mike arabizi nikundira amafoto yanjye n'umuryango wanjye n'inshuti zanjye akenshi Facebook ikiza niho nabashaga gukorera gutyo nkashyira ayo mafoto yanjye cyangwa ibiganiro n'abandi bantu hanyuma Instagram ije kubera kwikundira amafoto nayo ndayikoresha cyane numva ngashyiraho amafoto yanjye n'abantu banjye nkumva biranshimishije urumva rero Twitter yo n'ubu ngubu unayimitishijemo mu mbuga nkoranyambaga nayihitamo reka rero natwinjira mu kiganiro reka turebe ku kintu cyitwa muri ino minsi Twitter akenshi abagore hari abantu abana bajya babona abagore bishyizemo bakora nka petition y'ikintu runaka abantu bavuga ngo ni aba feministe ni ba abagore banga abagabo ni ba abagore bavuga ko abagabo ari umwanda
abagore bakunda gutanga ibitekerezo cyane cyane kuri Twitter. Mike nawe ari buze kudufasha n'umugabo. Abagabo bakuru bavuga ngo abagore barashyanuka wowe. Iyo wowe ni ikintu nk'icyo. Iyo abantu bari kukwita umufeminist. Kubera ibitekerezo atanga ze. Kubera ukuntu witwara ku mbuga nkoranyambaga. Ibitekerezo byagenze gutya, ibi ndabyanze, ibi ndabyanze, uri umugore. Ariko ntabwo nzi niba wenda ari abantu bose bishobora kubaho, kuko ibitekerezo ntanga nta muntu nkomereka. Uwakomereka yaba ari nka wa muntu nasanze muri ya zone adashaka kuvamo wenda y'ibintu nakozeho. Aho rero musanze ariko uburyo uvuga ngo uyu mugore ashobora kuba ashyanuka. Ariko wo musanze muri ya zone. Ariko uburyo njyewe approche nkoresha cyangwa uburyo nkoresha kugira ngo mbashe gutanga ibitekerezo byanjye mbikora mu buryo numva ntakomeretse umuntu. Ubundi uburyo abantu bakoresha kugira ngo batange ibitekerezo bufite agaciro cyane kurusha igitekerezo ubwabyo, sibyo? Kujya hariya ku mbuga niba hari ikintu kitagushimishije ugatukana ntabwo nyine ari igisubizo cy'ibintu. Ariko twebwe nk'abanyarwanda nyine uriya ni ikintu cy'uburere, ni ikintu gikomeye cyane hose ukavuga ngo ariko uyu muntu yararezwe cyangwa nta kadoze na gakeya k'uburere yigeze kuri icyo ngicyo mbere yuko tuvuga kuri ako gabi ariko nawe yararezwe. Aba bagore cyangwa se abakobwa batanga ibitekerezo cyane kuri Twitter, uri umugabo urubatse uramutse ufite umugore cyangwa ufite mushiki wawe akaba nyine atanga biriya bitekerezo mbere yuko nza kukubaza kubifata muri rusange, umugore wawe cyangwa mushiki wawe warakunda? Rero biterwa n'ibyo avuga. Reka nka Lydie ndamukurikirana cyane, we n'abantu b'inshuti ze Pamela Bibio bafite groupe ukuntu ibitekerezo bakunze gutanga njyewe reka harimo ibyo batanga nemera, harimo byenda tuba tutemeranyaho, ariko icyo nkunda kiruta ibindi ni approach. Nka Lydie ibitekerezo akunze gutanga bashyize n'ikinyabupfura cyinshi, nubwo agukubita akagukomereza ariko ubitubona nanjye ikinyabupfura cyinshi cyangwa kibikira cyinshi ukuntu urumva ku buryo nujya no kubabara urababara kuko n'umuntu ntaniko mbega hari umuntu hari ibintu nka wa mugani urangwa impyisi kurya ikurundarunda, arabanza akakurundarunda ariko akanakuriramo. Rero njyewe iyi approche ndayikunda kuko ntabwo ari yayindi se directing ikomeretsa. Rero njyewe mfite mushiki wanjye cyangwa umugore wanjye agatanga ibitekerezo nka bya bindi bavuze ngo me namwicaza nkamugira inama kuko njye ntabwo mbyemera. Ubu se umwe uravuga ko me na trash iso ufite abasaza bawe ntabwo njye utanga ibyo bitekerezo, nakugira inama yo gutanga ibitekerezo byawe ariko ukabitanga mu kinyabupfura mu bwiyubahe. Rimwe na rimwe ngira ngo nako kantu uvuze ko gushyanuka no gushyomoka hazamo n'uburere, ari ikintu ridavuze gikomeye cyitwa uburere duhabwa tukiri bato iwacu mu rugo. Iso nyoko uko akorera umwanya guha anturaje ufite abo ugendana nabo, ibyo ngibyo nibyo bintu bito. Rero iyo hajemo rimwe na rimwe iyo hajemo akantu kagira dekaraje niko gatuma ibyo bintu byose bibaho, nyine wakajya utanga ibitekerezo byawe ubutera ikibazo. Ikibazo kiba cyaraturutse hasi, ntabwo biba buje ngo ni Twitter ibuzanye, ni Facebook ibuzanye, ni Instagram ibuzanye. Buba bwaraturutse ahantu hasi muri education yawe cyangwa se mu bibazo wahuye nabyo ubuzima, yenda ukabura n'uwo gufasha. Mu Rwanda barahari abo ngabo nyine, donc barengera hano kuri Twitter yacu hano mu Rwanda, timeline yanyu iwacu mu Rwanda barahari abo bakobwa cyangwa abagore barengera? Sha, barahari. Utekereza ko ari impamvu aba hano iwacu mu Rwanda barahari? Barengera ugasanga barengera ku buryo mu buzima bwe ameze nk'aho ari umuntu uvuga ngo umugabo cyangwa umuhungu mbese nta cyiza agira, kandi ugasanga wenda yarababyaye abahungu cyangwa abana nabo mu buzima busanzwe barakorana, afite abantu ibyo aribyo byose nabo b'abahungu twavuga ngo ni abantu bazima mu buzima bwe, yakabaye ahagaciro. Nsanga harimo ikintu navuga ngo ni radicalisme cyangwa extremisme cyo guheza inguni, umuntu akibagirwa gukoresha ubwenge bwe karemano Imana yaduhaye n'umutima nama ngo mbere yo kuvuga ikintu runaka ngo atekereze se ubundi
ubundi ndafatwa nte hari ibintu byateye kuko abo bantu bakora ibyo bintu kenshi usanga ari nabantu bavuga ngo baharanira uburenganzira nyine bw'umuntu ugasanga uburenganzira bumeze nkaho umuntu yemerewe gukora ibintu byose rero warumbajije ngo ni igiki kibitera ikintu mbona kibitera cyane nuko kenshi byame nditwahereho nyine sha umuntu ntaburera bafite agakurana ibikomere wenda yagera no abaye namukura agakomereka hari giye uburubure Mike wakura ugakundana n'umuntu wenda w'igitsina gabo akakubera umuntu mubi muze abagabo bakubita abagore babo muzi aba bahoza ku nkeke mu buryo butandukanye amagambo mabi bitutsi noneho agakomeretswa n'uwo muntu umwe ariko yakomeretswa n'uwo muntu umwe wenda bakanatandukana akamusigira ibikomere aho kugira ngo ashake inzira yo gukira we akaza noneho ameze nk'ukora revenge cyangwa ameze nk'urimo kwihorera ku gitsina gawe cyose kandi ntabwo ibyo bintu byo kujeneraliza nyine bishoboka buri muntu wese ni ashobora kuba mubi cyangwa mwiza ku gitiki rero ahanini mbona biterwa n'ibikomere byo mu buzima cyangwa na niterambere ariko niterambere no gushaka kujyana nibihe ariko ukabikora nabi ntushungure ntugire igipimo cyangwa umunzani muri wowe balance ngurebe ngo iki ngiki ngiye gukora cyubahishije na bagenzi banjye bankikije cyangwa ni ibintu bishatse bimeze nko kwishakira ikuzo ariko biri bunatume n'abantu babona yuko ahubwo ndi umuntu udashobora nanjye ndemeranya nawe Mike yanze kubivuga asa nkaho abiciye ku ruhande hari biba byaramubayeho nawe urabivuze ntiwabivugaho neza biza kuhita binadusunikira mu kijyanye no kurera mwagiye mubikomozaho cyane bishobora gutuma uburere bw'umuntu bumukurikira nyine akazajya imyaka 40 ari uri kuvuga ngo abagabo sawa cyangwa se umugabo akavanga abagore ariko nge nagira ngo mbanze nkumaramatsi feminism ntabwo ari mbi na gato ni nziza kuko ni uguharanira uburenganzira bw'abadamu yuko yenda imyaka bamaze badatera imbere nabo bagira urwego bageraho ariko icyo bita feminism radical ya yindi y'ubuheza nguni niyo mbi ni nayo ibarizwamo babandi bavuga ngo abagabo ni umwanda abagabo ni abahungu aho bava bose ni umwanda iyo niyo feminism radical naho ubundi feminism ntabwo ari ni nziza rwose ariko iyo ugiye kujya muri radicalism biba byabaye ibindi kandi radicalism ntabwo iba muri abo gusa no mu madini habamo radicalism no mu buzima busanzwe hose bibamo ubwo nicyo nagira ngo mbanze nkora ifite ubungubu iyo uza kuba utari umugabo wubatse umukobwa katari buyikuremo ikiri umusore umukobwa uhera mu gitondo ari kugira ibintu anenga cyangwa ashima kuko ntabwo unenga cyangwa donc aranenga cyangwa agashima kuri twitter wamugira girlfriend wakwifuza ko yakubera cyane byaterwa n'uburyo abikoramo nabikora muri bwa buryo nyine mbona butari bwiza burimo gushyomoka cyangwa gukomeretsa abandi no kugira gute ngaho urumva ntabwo byajyamo ariko niba abikora neza kuko nge nkunda umuntu utanga ibitekerezo bye kuko niyo mpamvu Miss Rwanda iminsi yose tubona umukobwa ugihari akavuga ibitekerezo bye hari ukuvuga ibitekerezo byawe hari no kuvuga ubusa yego rero niba uvuga ibitekerezo byawe birimo igufwa nk'uko tujya tubivuga birimo akanovera uwo mukobwa ndamushyigikiye 100% kuko hari imyaka myinshi yashize abantu umukobwa ataninjira muri salo no mu ishuri batamuha umwanya ngo apresente abahungu bumva aribo ba metri hari uwo mu nkono hari uwo mu gikoni kandi wajya noneho mwajya nk'ubu ibizamini bibaye ukabona wa mukobwa utahabwa ijambo yaba byatubwira rero icyo rero ngewe wa wundi rero uza akavuga ibitekerezo bye nibyo mpora mbarana ngewe na madamu wanjye amubwira nte komada ndashaka ngiye kugutreninga ukajya hanze ukavuga ngira ngo mwakorane ikiganiro bwari ubwa mbere nishaka sindamwumva nzakireba nzaza kukireba ni mwiza gusa niyuta atanga urumva rimwe nigeze no kuvuga nti ndashaka gutreninga uzajye nko muri politiki ujye uvugira abagore kuko ni umuntu ukunda iyo turi kumwambwira ibyo bitekerezo by'abagore byo kurenganzira bw'abana rero ubu niwe nshaka ariko wa wundi uvuga mu gukomeretsa oya
ntabwo ngona arakandi tari wabonye hano hano wabonye ese mukomeje kunyitaho kuri special mukomeje kunyitaho na inzara ziraciye zirahamije zihamije byanganyize mu kibikira ndakaka reba nawe reba nawe burundu twaba bana kunda kukubwira iki mu myitwarire yawe ndemeye pe nica kubwira ko kunda cyane kuri zina ndaza kongera mubaze hari abantu bita abantu b'imerere ambwira ko okay ankunda nseka ankunda nseka like iyo abonye ifoto yanjye ntaseka arangati uyu si wowe